mukomere cyane ndabashuje kandi nizere ko mukomeje gukurikira mwana Geshi Rwanda. Mukomeze mukore subscribe, muracyari kumwe na Niyonkuru JMV aka Shavizo. Noneho tugiye kuririmba indirimbo Karimi ka shyari ni Impala. Iyo ndirimbo iraryoshye cyane, aho uri rwose wikura agashati tubyine. Ntega amatwi ngira icyo mwibariza, wowe Karimi ka shyari, kucya Karimi kawe gahora iteka karegetse, utajya ubura uvuga, utajya ubura usebya. Ntega amatwi nkomeze mwibarize, wowe Karimi ka shyari, ese kuki utabyuka ugahora urungeza, ukabona ibitabonwa ukagera n'ahatagerwa? Hari ukuntu ujya urya byantangaza, iyo uvunwa n'umutwaro utikoreye, ukamenya amakosa y'abandi gusa, ukumva ko nta wundi wajya mbere, wabona ibyiza by'abandi ukajijima, intego yawe ukaba iyo kubisenya. Ese kuki amatwi yawe uhora uyabangiye, witeze inkuru mbi yavugwaho, ukababazwa no kubona ndiho, kandi twese turi munsi y'ijuru, ukaba utazatura nk'ibisi byahuye, cyangwa agacura rw'abicuma n'amanga. Kubita Akarimi kabi gasemera gasaya, nutakiyama kazakugusha. Komeza urugeze nakubwira iki, ariko amaherezo uzawubumba. Ayiwe mana tubabarire, ayiwe mana tubabarire, udushyire mu mutima ukunda abandi. abavuga bazarwa isi igitembera, mugira Imana yayihaye. Komeza uwegeze nakubwira iki, ariko amaherezo uzayahumbya. Ayiwe mana tubabarire, ayiwe mana tubabarire, dushyire mu mutima ukunda abandi, twese muri isi turi abagenzi. Ayiwe mana tubabarire, ayiwe mana tubabarire, dushyire mu mutima ukunda abandi, twese muri isi turi abagenzi, turi abagenzi. Ayiwe mana tubabarire, udushyire mu mutima ukunda abandi, twese muri isi turi
Karimi